Paul Rusesabagina n'ishyaka rye rya PDR Ihumure bari barifuje baragize icyifuzo cyo kugira umutwe w'ingabo ushamikiye kuri PDR Ihumure na tentative bagiye bakora nk'uko zo kuwushinga nk'uko twagiye tubigaragaza ntibabigeraho kubera impamvu zitabaturutseho kugeza 2009 aho Lieutenant Colonel Habiyaremye Noel yafatwaga. Ntabwo Paul Rusesabagina yahagarariye aho ngaho kuko yaje gukomeza imishyikirano n'umwe mu baofisiye bakuru ba FDLR wari waritandukanije nayo, wari uzwi ku mazina ya General Ndagijimana Laurent alias Wilson Irategeka Rumbago. Uyu nguyu akaba yari komanda wa secteur muri FDLR, hanyuma aza kutumvikana na General Mudacumura wayoboraga FDLR, hanyuma yitandukanya na FDLR ajyana n'igice kinini cy'abasirikare yayoboraga. Abenshi muri abo basirikare cyangwa se abenshi mu baregwa hano ni bamwe mu basirikare bari basanzwe bari muri FDLR bakitandukanya nayo bajyanye n'igice cyajyanye na General Ndagijimana Laurent alias Wilson Irategeka Rumbago. Icyo gice rero cy'abasirikare yatwaye amaze kwitandukanya na FDLR, nawe yashatse kugira structure nk'iyari isanzweho muri FDLR, aho yari ifite muri FDLR yari parti politique ikagira n'ingabo za foka. General rero Ndagijimana Laurent alias Wilson Irategeka Rumbago nawe yashinze umutwe wa politique witwa CNRD Ubwiyunge. CNRD Ubwiyunge ikaba yari parti politique, hanyuma ingabo ze abasirikare bose yari yaratwaye bari muri FDLR bakomeza bitwa ingabo za CNRD armée CNRD. Ariko haza n'igitekerezo cy'uko bakwitwa Force de Libération Nationale ariyo FLN. Cyari kikiri projet nk'uko bamwe mu batangabuhamya bagiye babivuga. Ku itariki rero ya 4 z'ukwa karindwi 2017 nibwo Paul Rusesabagina nyuma y'igihe yari amaze ari mu mishyikirano na General Wilson Irategeka baje kugera kuri compromis cyangwa ku bwumvikane bwo gushyiraho umutwe wa politique uhuriwemo na CNRD Ubwiyunge ya General Irategeka hamwe na PDR Ihumure ya Paul Rusesabagina. Iyo mpuza mashyaka bashinze bayita MRCD. MRCD rero ikaba yarashinzwe igizwe na parti ebyiri kuri iriya tariki twavuze, PDR Ihumure na CNRD Ubwiyunge. Aha rero MRCD imaze gushingwa niho Paul Rusesabagina rero yarageze ku nzozi ze zo kuba afite igisirikare, kuko PDR Ihumure yihuje na CNRD bagashinga umutwe wa MRCD bari bafite ingabo
ari naho izo ngabo zari za CNRD ubwiyunge zayoborwaga na General Ndagijimana Laurent alias Wilson Irategeka, ubwo yari amaze kugera ku mugambi, kandi turaza no kubigaragaza nyuma. Kuwa 18 Werurwe 2018 habayeho kwinjizamo irindi shyaka, undi mutwe wa politiki wari uyobowe na Sabimana Calixte alias Sankara. Uwo mutwe wa politiki wagarutsweho kenshi, yaranawusobanuye, wari ufite witwaga RRM. Sankara amaze kwinjira, nawe yavuze yuko azana amaraso mashya nkuko yanabisobanuye. Yazanye abasore 30 bashyirwa mu gisirikare cya CNRD, maze noneho ya proje y'izina ya FLN ishyirwa mu bikorwa. Za ngabo bazita FLN, Force de Libération Nationale. MRCD kuva yashingwa ku itariki ya 18 Werurwe 2018, Paul Rusesabagina niwe wari perezida wayo. Icyo gihe MRCD ikaba yarayoborwaga ku buryo buri collegial, aho Paul Rusesabagina yari perezida, Ndagijimana Laurent alias Wilson Irategeka Lumbago akaba premier vice president, hanyuma Sabimana Calixte alias Sankara akaba deuxième vice president. Bakaba bari barumvikanye yuko ubuyobozi buzajya bwariterana muri ayo mashyaka. Umwaka umwe hakayobora PDR Humure, undi mwaka hakayobora CNRD ubwiyunge, umwaka ukurikiyeho hakayobora RRM, gutyo bakagenda bariterana ku buyobozi. Ariko Monsieur le Président, kuva MRCD yashingwa, Paul Rusesabagina yakomeje kuba perezida kugeza hafi mu mwaka w'ibihumbi 2020, ari uko Generali Irategeka yaratakiriho, niba ariko uko udukurikije ubuhamya bwatanzwe. Noneho kuva yashingwa nta alternance yigeze iba, Paul Rusesabagina yakomeje kuba perezida wa MRCD. Uyu mutwe rero wa MRCD wari ufite ingabo za FLN. Icyambere cyatumye wihuza na Paul Rusesabagina byari uko Paul Rusesabagina ari we wari ufite ubushobozi bwo kufinansa finansiyerema, wo kushakira ubushobozi bujyanye n'amafaranga. Ibi byaranakozwe, tuzabigarukaho mu buryo bw'ibimenyetso muri iyi etape, ntabwo turi bubitindeho. Usibye rero ubushakira ubushobozi bw'amafaranga butuma ingabo za FLN zishobora kugura ibikoresho bikenerwa mu ntambara no gutunga abasirikare, FLN yakomeje noneho n'igikorwa cya recruitment, cyo gushaka kongera umubare w'abarwanyi, kuko mu by'ukuri nk'uko twari twabisobanuye haruguru, FLN ishingwa cyangwa se bashyiraho ingabo za FLN zari zigizwe n'abasirikare
bari bayobowe na General Irategeka Rumbago mu gihe yari akiri muri FDLR, abo yashoboye gutwara. Byasabaga rero ko kugira ngo uwo mutwe ukomeze kwiyubaka, bagombaga gukomeza no gushaka abandi binjira mu gisirikare. Niko byakozwe, bigarukwaho mu buhamya butandukanye, aho za recruitment zakorerwaga ahanini mu nkambi z'Abanyarwanda baba mu bihugu bitandukanye, ariko cyane cyane muri DRC, Uburundi, Uganda n'ahandi. Mu gushakisha aba basirikare, Monsieur le Président, byagiye binagarukwaho, ntago batoranyaga, kuko n'abana batarageza ku myaka 18 y'ubukure bashyizwe muri icyo gisirikare. Ibi byagarutsweho na bamwe mu baregwa muri uru rubanza ubwo babazwaga. Tuvuze ingero nkeya, hari ibazwa rya Nizeyimana Marc, wari komanda second na S3 muri secteur ya kabiri muri FRN. Icyo gihe akaba yari afite ipeti rya colonel. Mwibazwa rye mu bugenzacyaha ku itariki ya 5 Nyakanga 2020, 15 Nyakanga 2020, no mu bushinjacyaha kwa 23 Nzeri 2020, yasobanuye ko ku bijyanye na recruitment basabaga uburenganzira muri presidence bwo kujya gufata abana mu mpunzi. Bamara kubona ubwo burenganzira, bagashaka ikipe y'abasirikare ijya gufata abana bafite imyaka 18 bose. Ariko ko bigeze mu kwezi kwa Kamena 2019, nta myaka y'ubukure bigeze bareba, kubera ko bashakaga abarwanyi bahagije. Ibi byanongeye gushimangirwa na Mukanduti Angelina, nawe uburana uregwa muri iyi dosiye, wari komiseri ushinzwe umuryango n'iterambere ry'umwari n'umutegarugori muri MRCD FRN, aho mwibazwa rye mu bushinjacyaha kwa 28 z'ukwa 9 2020 yemeje ko muri MRCD hari abana bashyirwaga mu bikorwa bya FRN, ndetse akaba ari umwe mu bashishikarizaga abo bana cyane cyane ab'abakobwa kujya mu gisirikare cya FRN. Ahangaha Monsieur le Président, nk'uko twari twabisobanuye, amabwiriza cyangwa se amabwiriza ku ngabo za FRN yaturukaga muri cya kintu cya Collège de Président. Baba perezida batatu bari bayobowe na Paul Rusesabagina, nibo batangaga amabwiriza. Ari nayo mpamvu bavuga ko babazaga muri presidence, Collège de Président yamara kwemeza yuko recruitment ikorwa, noneho abari kuri tere bakajya mu mpunzi. Abana bose bagiye b'abahungu n'ab'abakobwa bafite imyaka 18 ndetse n'abari munsi yayo, bakabatwara mu gihe babona ko bafite bashobora kujya gukora imyitozo ya gisirikare. Nk'uko twari twabisobanuye rero, ubufasha, inkunga ahanini zaturukaga mu banyamuryango bari amashyaka uko ari 3, ariko cyane cyane abari bafite ubushobozi bwo gutanga inkunga n'ababaga mu bihugu ku mugabane w'u Burayi na Amerika, ndetse na bimwe mu bihugu bya Afurika ku babaga bafite ubushobozi. Ariko cyane cyane umuterankunga wari ukomeye, nk'uko nawe yabyivugiye mu ibazwa rye mu bugenzacyaha ku itariki ya 31 Kanama umwaka w'2020, yari Paul Rusesabagina, aho
muri iyo nyandiko mvugo yasobanuye ko yatanze inkunga y'amafaranga ku giti cye ndetse anakora ubuvugizi butandukanye hagamije kuyibonera ubushobozi. Ni ukuvuga ngo FRN mu by'ukuri finansiyerema yari ihagaze ku bufasha bwa Paul Rusesabagina, kuko niwe watangaga amafaranga menshi ariko akanakoresha izina rye mu gushaka abandi baterankunga. Ibi ngibi nitwinjira mu gice cy'ibimenyetso tuzagenda tubigaragaza, aho hagiye hanakorwa za fundraising zitandukanye mu bihugu bitandukanye hagamijwe gushaka ubushobozi financier bwo kugura ibikoresho ku ngabo za FRN. Monsieur le Président, ibi ngibi turabivuga tubihuza na parti yo hejuru yagaragazaga background, aho twagaragaje uburyo Paul Rusesabagina yari afite inzozi zo kugera kuri wa mugambi wo kuvuga ngo ntabwo wakora politike udafite igisirikare, nk'uko yabibwiye umutangabuhamya wanabisubiriyemo urukiko hano. Amaze rero kugera kuri wa mugambi, l'objectif ntabwo yari kiri iya politike, ahubwo noneho objectif nk'uko tugiye kubigaragaza yari gukora ibikorwa by'iterabwoba, kugaba ibitero, gusenya ibikorwa remezo byagiye ibyo bitero binica abantu nk'uko tuza kubigaragaza, nta kindi kigamijwe usibye gushaka kubuza imikorere inoze y'inzego z'ubuyobozi ziriho mu Rwanda nk'uko tuza kubigaragaza. FRN rero icyo gihe yari ifite ibirindiro mu bice bitandukanye, aba naha umushinjacyaha mukuru wungirije agakomerezaho agasobanura ibijyanye muri make ibyo tuzasobanura ku bijyanye n'ibikorwa bya FRN by'iterabwoba. Ndabashimiye Monsieur le Président. Komeza. Murakoze Monsieur le Président, banyakubahwa abacamanza, ndumva kuko nk'uko byumvikanye nyuma yo kumenya amavu n'amavuko ya MRCD ifite umutwe w'ingabo wa FRN, muri kino gice tugiye kugaragariza urukiko ibyo bikorwa byo kugaba ibitero by'iterabwoba byakozwe n'uyu mutwe wa MRCD FRN mu bihe bitandukanye. Mu mwaka wa 2018 FRN yagiye igaba ibitero ku butaka bw'u Rwanda nk'uko byagiye bisobanurwa n'abantu batandukanye ndetse n'ubushinjacyaha, aho byagabwe ahantu hatandukanye, hanyuma hicwa abantu b'abasivili, hagira abandi bakomereka, hagira inyubako zangirizwa, hagira ndetse n'ibinyabiziga nk'imodoka ndetse na za moto zitwikwa, hari n'abantu ndetse batwawe mu buryo butemewe n'amategeko, kandi hasahurwa n'imitungo itandukanye y'abaturage. Ibyo byose ni ibikorwa ibitero byagiye bigabwa ku butaka bw'u Rwanda na MRCD FRN byagiye bikora kandi bikorera abaturage batandukanye. Iyo turebye ibyo bitero uko byagendaga bikorwa, usanga mu bitangazamakuru bitandukanye cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga, Nsabimana Callixte ariwe Alias Sankara yagiye yumvikana yigamba iby'ibyo bitero, ibikorwa by'ibyo bitero, bavuga ko ari ibya FRN, ndetse na Paul Rusesabagina nawe nka perezida w'uwo mutwe wa MRCD FRN twavuze, nawe yagiye yumvikana yigamba ko ibyo bitero
ibyo byakozwe ari ku ruhande rwabo ari bo babiyoboye. Hari n'amatangazo kandi bagiye basinya uko ari babiri, yaba umuvugizi w'icyo gihe yaba na perezida wa MSD-FRN, nk'uko tuzabigaragariza urukiko mu bisobanuro umushinjacyaha buzakomeza kugenda butanga. Nk'uko twabivuze rero, ibyo bitero byagiye bigabwa ku butaka bw'u Rwanda mu karere ka Nyaruguru, mu karere ka Nyamagabe ndetse no mu karere ka Rusizi mu bihe bitandukanye. Ikintu tugomba wenda kumva neza, twifuza ko n'urukiko rumenya, nuko ibi bitero birumvikana ko byagiye bigira ingaruka ku baturage byagabweho, harimo cyane cyane kugira ubwoba mu banyarwanda bahaturiye kandi bagizweho ingaruka n'ibyo bitero. Ariko nk'uko byasobanuwe mu iburanisha ryabaye ejo, kimwe mu ntego cyangwa se mu biranga ibikorwa by'iterabwoba harimo icyo kintu cyo gutera abaturage ubwoba, ugatera ubwoba igice kimwe wenda cy'abaturage cy'ahantu runaka, ariko mu by'ukuri hari nka message cyangwa se hari nk'ubutumwa ushaka kugeza ku bandi badahari kijyanye no kubumvisha ubwoba. Ibyo rero hari abahanga benshi babisobanuye, wenda turongera tugaruke ku byasobanuwe na Professor Ryan Letschet, ndetse byaje no gushingirwaho na Special Court ya Liban mu rubanza ubushinjacyaha bwaregaga Salim Jamil Ayash na bagenzi be, aho asobanura neza ikijyanye n'uburyo umuntu agomba gutandukanya ibyaha bikorwa iyo abantu bagabye ibitero by'iterabwoba n'ibyaha bisanzwe. Wenda twasaba urukiko rukatwemerera tugasoma uko yabyanditse mbere yo kugira icyo tubivugaho. Yaranditse aravuga ngo biri mu rurimi rw'icyongereza: The main difference between terrorism and other crimes lies in the context in which terrorist victimization occurs between and its audience. No kuvuga ngo kubijyanye no gutandukanya ibyaha bisanzwe n'ibyaha bikorwa mu gihe hari ibikorwa by'iterabwoba bishingira ahanini ku bantu bahohotewe baba ari nabo bashakishwa. Victim of terrorism, by definition, are attacked as representative of a larger group. In her view, with these crimes, we don't only talk about the direct victim, but we talk about actually the entire population. And we could stretch it even further, the entire international community. Mr. President, icyo hano yashatse gusobanura ni uko mu bikorwa cyangwa se mu bitero by'iterabwoba bigabwa ku baturage, hari abaturage bahohoterwa bagirirwa biriya bikorwa twasobanuye. Ariko iyo twinjiye muri context ijyanye n'iterabwoba, bari abaturage baba basa nk'aho bahagarariye abandi benshi, bo ari nk'igice gitoya cy'abantu babandi bagaba ibitero by'iterabwoba babifuza kugeraho. Ni ukuvuga ngo ba baturage twavuze muri turiya turere uko ari dutatu nibo koko bagizweho ingaruka y'ako kanya, navuga ko iri direct ku bijyanye n'ibyabakorewe, tuzasobanura mu buryo burambuye. Ariko ikisumbijeho ni uko mu kubibakorera hari ubutumwa abagabye ibitero bifuzaga gutanga no ku bandi baturarwanda muri rusange. Ibyo rero bikaba bigaruka kuri wa mugambi n'ubundi wa MSD-FRN abatangabuhamya batandukanye bagaragaje, babiri bakiriwe n'urukiko ejo n'uyu munsi, aho noneho mu matangazo yagiye asohoka nyuma y'ibyo bitero, uko igitero kimaze kuba hakaba itangazo risohoka ryasinywe swate n'umuvugizi wari Nsabimana Callixte Alias Sankara,
cyangwa se wasinywe nanone n'uwari ukuriye uyu mutwe Rusesabagina Paul kuko ari wari perezida wa MSD-FLN, wabihuza ugasanga mu by'ukuri ntabwo abaturage bagiriweho ingaruka navuga ko ziri direct aribo barebwaga gusa, ahubwo hasohokaga n'itangazo kugira ngo rigire ikindi kintu risobanura. Ibyo nabyo nibyo twifuza gutangaho ingero duha urukiko. Urugero rwa mbere twavuga nko ku itariki 19 Werurwe 2019, Nsabimana Callixte alias Sankara wari umuvugizi wa FLN kandi akaba yari vice perezida wa MSD-FLN, hari itangazo yasohoye rifite nimero 2020-2019-03-19 biri muri dosiye. Asohora itangazo rigenewe abanyamakuru aho yahamagariraga abanyarwanda cyane cyane abatuye hafi y'imipaka y'amajyepfo agana iburengerazuba ndetse n'imipaka y'amajyaruguru y'ishyamba rya Nyungwe, abahamagarira kwirinda kugenda nijoro cyane cyane mu turere turimo ibikorwa bya gisirikare. Igitangazo nk'uko twabivuze riri muri dosiye, ariko icyo rigaragaza ni iki? Ni uko hari igikorwa kiba cyarabayeho kikagira ahantu kibera, kikagira n'abo kibasira by'umwihariko, ariko itangazo noneho riza rikurikiye cya gikorwa rikaza rifite ubutumwa rishaka kugeza ku bantu barenze babandi bagabweho ibyo bikorwa by'ubugizi bwa nabi. Urwo ni rumwe mu rugero twifuje gutanga. Urugero rwa kabiri, Monsieur le Président, twagaragariza urukiko ni nanone ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu 2019, aho n'ubundi Nsabimana Callixte alias Sankara nk'umuvugizi wa FLN akaba na vice perezida wa MSD-FLN yongeye gusohora irindi tangazo none rifite nimero 21 rigenewe abanyamakuru, aho noneho yahamagariraga abanyarwanda n'amahanga kwirinda kujya muri ka gace, muri cya gice cy'imirwano, ndetse asaba n'abaturage kureka gukora amarondo y'ijoro. Iryo tangazo naryo riri muri dosiye, Monsieur le Président. Ni ibintu byerekana bwa butumwa twifuje kongera gusobanura. Urugero rwa nyuma twatanga bijyanye n'amatangazo, twavuga n'itangazo rifite nimero 2019/04 ryo kuwa 30 Mata. Paul Rusesabagina ubwe yasohoye arigeneye abanyamakuru ahamagarira abanyarwanda n'amahanga abasaba kwirinda kujya muri cya gice imirwano yaberagamo. Nta kindi rero mu by'ukuri bitaga igice cy'imirwano, ntabwo ari indi ntambara cyangwa se ikindi kibazo cyari gihari, ahubwo Monsieur le Président ni bya bikorwa twavugaga by'iterabwoba, ni bya bitero byagabwe by'iterabwoba muri twa duce kandi bigabwa bikorewe abaturage b'abasivili. Ayo matangazo rero mu by'ukuri icyo yerekana ni iki? Yerekanaga ko ibikorwa ubwabyo uyu mutwe wa MSD-FLN wabikoraga ufite umugambi umwe wagarutsweho kandi twongeye kugaragaza, ari uwo gutera ubwoba abaturage. Biba abaturage baturiye aho hantu, biba abaturage baturiye u Rwanda muri rusange nk'uko mwabyumvishe mu matangazo, ariko nanone biba no kuburira abanyamahanga bashaka kuza mu Rwanda. Bivuga ngo bwa bwoba bifuzaga gushyira mu bantu bwagombaga kurenga aho bakoreye biriya bitero bagabye. Ikindi rero cyari kigamijwe nk'uko byasobanuwe kandi tuzanabigarukaho, icyo bifuzaga ni uko hamenyekana ko FLN ihari. Bifuzaga ko hamenyekana ko FLN ihari, bagakora ibyo bikorwa, bagatangaza ayo matangazo kugira ngo bamenyekane ko bahari, kuko bari bafite ikindi kintu bifuza kugeraho, ari nacyo dukomeza gusobanura.
Ku bijyanye rero n'uyu mugambi cyangwa se n'uburyo ibitero byagiye bigabwa, mwabyiyumviye bamwe mu buyobozi bw'uyu mutwe wa MSD-FLN ubwabo bagiye batanga amatangazo ku mugaragaro kandi mu buryo buri public, kuko byagiye ku mbuga nkoranyambaga cyangwa ahandi bigera ahantu henshi. Ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko bari bafite uwo mugambi. Ariko ikindi twagaragariza urukiko kandi tuzasobanura wenda mu buryo butomoye tugeze ku kugaragaza ibyaha bya buri muntu n'uruhare rwa buri wese muri ibitero bitandukanye byabaye, nuko bamwe mu baregwa hano muri iyi dosiye nabo ubwabo uko bagiye babazwa mu nyandiko mvugo zabo ubwabo bagiye basobanura icyari kigamijwe. Ndabaha ingero ebyiri gusa. Wenda duhereye kuregwa muri iyi dosiye kandi wagize uruhare mu bitero bitandukanye cyane cyane byabereye mu karere ka Rusizi, witwa Matakamba Jean Berkimas, wari ufite navuga ko ari nk'inshingano zo kwakira intwaro zakoreshwaga mu kugaba ibyo bitero. Ubwo aho tuvuga intwaro ni ukumvikana ko ari imbunda, ari amasasu, ari za grenade. Yabaga afite inshingano yo kubibika, zabaga ziturutse muri DRC, akazibika akari nawe uziha ababaga bagiye kugaba ibyo bitero. Ariko Matakamba Jean Berkimas akaba nawe hari ibitero yagizemo uruhare cyane cyane muri aka karere ka Rusizi nk'uko tuzabigaragariza urukiko. Ariko tugendeye byonyine ku nyandiko mvugo ubwe Matakamba yabajijweho mu bugenzacyaha ku itariki ya 16 Nyakanga mu mwaka wa 2020, turebye ku kibazo n'igisubizo cya gatanu aho yabazwaga amaze kubona izo grenade, izo mbunda ndetse n'ayo masasu yabitekerejeho iki, yumvishije bisobanura iki. Ngiye gusubiramo amagambo yasubije kuri icyo gisubizo cya gatanu muri iyo nyandiko mvugo. Avuga ati, nari mbizi ko ari ibintu bitemewe kandi ari byo gukoresha mu guhungabanya umutekano w'igihugu, ariko nari namaze kwigishwa n'umwanzi bambwira ko bazabikoresha mu kugaba ibitero, noneho bagasaba imishyikirano. Aya ni amagambo Matakamba ubwe yivugiye abazwa, byerekana ko ibitero byagabwaga koko hagamijwe kuba hazasabwa imishyikirano. Dukomeje muri iyo nyandiko mvugo ye ku gisubizo cya 8, asobanura iki gihe intego mu by'ukuri bari bafite, abivuga muri aya magambo. Intego yari yo gukomeza kugaba ibitero, noneho FLN igasaba imishyikirano na leta no kwerekana ko bari mu gihugu. Bivuga ko Monsieur le Président, imvugo y'umwe mu bagize uruhare muri ibyo bitero kandi uruhare mu by'ukuri rukomeye kuko ari we watangaga ibijyanye n'izo ntwaro, ubwe asobanura neza umugambi wariho MSD na FLN byari bifite n'ubutumwa bari barahawe. Iyo tubirebye dusanga rero mu by'ukuri bihura n'iki tegeko riteganya, ni ukuvuga itegeko nimero 46 akarongo ya 2018 ryerekeye kurwanya iterabwoba, aho basobanura neza ko muri bimwe biba bigamije mu bikorwa by'iterabwoba mu itegeko ubwabyo. Bavuga ko harimo gukanga, harimo gutera abaturage ubwoba, harimo guhatira cyangwa se gutera leta gukora cyangwa se kudakora igikorwa icyo ari cyo cyose, cyangwa se gufata cyangwa kureka umurongo runaka cyangwa se kugendera ku mahame runaka. Iyi ni ingingo ya 2 agace ka 4 k'iryo tegeko twavuze, byerekana ko ibisobanuro abantu bayoboraga uyu mutwe ubwabo batanze ndetse n'abagize uruhare muri ibi bitero bagaragaza neza ko icyari kigamijwe ari ikingiki kijyanye no gutera ubwoba no gukanga abaturage. Ibi rero byavuzwe na benshi, ntabwo ari Matakamba gusa.
hari n'uregwa muri iyi dosiye nawe mu nyandiko mvugo ze yagiye abibazwaho kandi abisobanura, ni uwitwa Nibiramira Innocent, nawe wagize uruhare rukomeye mu bitero by'iterabwoba byagabwe mu karere ka Rusizi. Nawe mu nyandiko mvugo ye, wenda ntabwo ndi bubisomere urukiko, yo ku 16 Nyakanga 2020, ubwe abazwa mu bugenzacyaha yasobanuye ibijyanye na grenade bagiye gutera mu karere mu mujyi wa Kamembe, ni ukuvuga ari mu karere ka Rusizi. Asobanura neza ko impamvu basabwe kujya gutera grenade aho hantu nuko ari umujyi ubamo abantu benshi, byatuma byibuze FRN ibasha kumenyekana ko iri mu Rwanda. Aho naho ngira ngo Monsieur le Président, abanyakubahwa abacamanza, ni ibisobanuro bitangwa n'abagize uruhare bigaragaza neza ko icyari kigamijwe cyari ukwica abantu, cyari kubagirira nabi, ariko hagamijwe kugira ngo hagire message itambuka, bamenyekane nka FRN, hanyuma ibyo bifuza guhatira leta bibashe gukorwa. Ikindi twasobanura ni uko nk'uko twabivuze hari ibinyabiziga bitandukanye byagiye byangizwa, ariko mu bisobanuro byabo bagasobanura ko bari bahawe amabwiriza yo kurasa ku modoka zihita, atari ukuvuga ngo bararasa imodoka ya runaka cyangwa runaka, ahubwo izihisi izo arizo zose bivuga ko bataziranye n'abatwaraga izo modoka, hagamijwe wa mugambi twavuze wo gutera ubwoba no gukanga abaturage. Ibi byose rero tumaze gusobanura, Monsieur le Président, namwe banyakubahwa abacamanza, ni bimwe mu bigaragaza icyo MRCD FRN ko mbere na mbere ari umutwe w'iterabwoba, kandi ko wagabye koko ibitero by'iterabwoba mu turere dutandukanye. Tukaba twanagaragaje umugambi bari bafite twifashishije ibimenyetso bitandukanye, ariko tuzagarukaho mu gihe tuzaba tuvuga uruhare rwa buri wese mu mikorere y'ibi byaha kuko byagiye biba mu bihe bitandukanye. Ni ukuvuga rero nk'uko byasobanuwe, uyu ni umugambi wahereye kera ugeze igihe ubasha gutangira gushyirwa mu bikorwa nk'uko twabisobanuye, ariko uyu munsi nyuma yo kumva iyo mikorere, icyo dusaba ni uko urukiko ndetse n'aba baregwa bakongera kugaragarizwa ibijyanye n'ibyo baregwa, ariko mu mugambi nyamukuru bose bari bahuriyeho, mbere y'uko tuzinjira kugaragaza icyaha cya buri wese n'imikorere ye. Umutwe w'iterabwoba ni MRCD ni FRN ni byombi, kugira ngo kibaze cyumvikana mbere y'uko akomeza. Murakoze Monsieur le Président. Ngira ngo nk'uko ubushinjacyaha bwabisobanuye, hari mbere na mbere umutwe wa MRCD basobanuye uburyo wavutse, basobanura ko wahuje abantu babiri bagakora coalition bikaba umutwe wa MRCD. Ngira ngo no mu bambanjirije basobanuye uburyo Paul Rusesabagina nk'uwari ukuriye uwo mutwe yifuje gushaka ingabo cyangwa se umutwe w'ingabo ukorera uwo mutwe wa MRCD. Twasobanuye uburyo ko byagenze ndetse naho izo ngabo zavuye. Iyo tuvuga rero MRCD FRN, nuko mu by'ukuri FRN nubwo ari wo mutwe w'ingabo wa MRCD wagenderaga ku mabwiriza no ku cyerekezo ubuyobozi bwa MRCD bwabaga bwatanze. Ni nayo mpamvu Monsieur le Président, nk'uko twabisobanuye, hari amatangazo yasohokaga avuye mu buyobozi bwa MRCD, ariko bya bikorwa by'iterabwoba, bya bitero byabaga byagabwe, bikaba byarakorwaga n'ababaga bari kuri terrain cyangwa se babaga bari kuri muri utwo turere, akaba ari bo bakoraga ibyo bikorwa. Twagiye rero tuvuga MRCD FRN tubifatanyije
kugira ngo humvikane nyuma y'ibisobanuro ubushinjacyaha bwatanze ko ari ikintu kimwe. Ntabwo twifuza ko urukiko bifata nk'ibintu bibiri bitandukanye. Harimo ubwo buyobozi, hakabaho n'umutwe w'ingabo wakoreraga mu cyo ubuyobozi bwa MRCD bwabusabaga. Murakoze. hari icyo mugenzi wawe ashaka kongeraho? Ni gato Monsieur Perezida, kugira ngo cyumvikane, kugira ngo ikibazo cyabajijwe ni ukubaza umutwe w'iterabwoba muri iyi dosiye ni uwuhe? Uwo mutubwira ni uwuhe? Ni MRCD, ni FRN? Monsieur Perezida, ni yombi, ni ikintu kimwe, ni ibintu bitandukanye, nicyo kibazo. Nibyo Monsieur Perezida, umutwe w'iterabwoba muri iyi dosiye ntabwo turi bugaruke ku bisobanuro twatanze, ariko umutwe w'iterabwoba ni MRCD FRN, niwo mutwe w'iterabwoba, ukaba wari ugizwe n'igice cya nakwita kiri politiki n'igice cy'igisirikare, ari byo byagiraga MRCD FRN, niwo mutwe w'iterabwoba. Ntabwo umutwe w'iterabwoba ari ingabo gusa za FRN, ahubwo n'abari bagize iriya branch politique, kubera ko ari nabo bayoboraga ibikorwa by'igisirikare. Ntabwo wabafata nk'abantu bari akote, ahubwo ni igice cyuzuye MRCD FRN. Abari bagize era branch politique, era branch armée, bose bari mu mutwe w'iterabwoba. Urukiko dufata ku mutwe w'iterabwoba uvuga ubwo dufata ko ari MRCD FRN nako pardon. Yego Monsieur President. Yakomeza ngira ngo niwe twari tugezeho yakomeza. Murakoze nyakubahwa Perezida, namwe mucamanza, uko mugenzi wanjye amaze kwivuga, ariko pene ruberwa ntarava kuri icyo kibazo, tugomba kwisobanukirwa neza. Aha ndi kugaragaza kubishyira muri irango twese twize imibare, mathématique, étude ensemble, ufashe une partie element ensemble, ubwo ikiri umutwe ni ikihe? Kuki MRCD itaba igizwe na FRN ngo ibe element ya MRCD, umutwe ube MRCD? Birumvikana ibyo tubaza? Turabyumva Monsieur le Président. Birumvikana ko MRCD yari uyifashe MRCD ukwayo, yumvikana nka parti politique, nk'umutwe wa politike wari uhuje amashyaka atatu, ariyo CNRD ubwiyunge, PDR humure na RRM. Uyifashe nka MRCD yonyine ntabwo yakaba yumvikana, ahubwo yagiye kuzura yuzuye ari uko ya mitwe itatu igize ingabo bazita FRN, Force de Libération Nationale. Umutwe rero w'iterabwoba, hari umutwe wa politike, hari umutwe w'ingabo, hakaba n'umutwe w'iterabwoba. Umutwe w'ingabo ni FRN, umutwe wa politike ni MRCD ukwayo. Iyo rero bihuye MRCD FRN niwo mutwe w'iterabwoba. Pene Jean-Pierre aricyo ashaka kongeraho kugira ngo tukiveho, ubwo turafata ibyo mutubwira kugira ngo n'abandi nibazaza kwisobanura bazamenye icyo bisobanuraho. Icyo mugenzi wanjye yasobanuye ngira ngo cyumvikanye. Bisobanuro twatanze mbere, twagaragaje ko umutwe w'iterabwoba, kugira ngo witwe umutwe w'iterabwoba, uba bitewe n'uko ujyaho wari ugamije kuzakora ibikorwa by'iterabwoba, cyangwa se ukaba ari umutwe ukora ibikorwa by'iterabwoba. Mwabibajije mu buryo bw'imibare, ariko mugenzi wanjye yabisobanuye. Yavuze yuko mu ntangiriro CNRD ikiri yonyine iri kumwe n'ingabo zayo, nyuma ikaza kwihuza na PDR ihumure, bagakora MRCD n'ingabo zabo za FRN. Mu migambi yabo yo kugera ku bikorwa byabo bya politiki, ngira ngo mbere dusobanura
twari twagaragaje icyemezo cy'umuryango w'abibumbye 15/36 kivuga ko imitwe irwanira uburenganzira cyangwa igamije kugera ku bintu byiza, ariko mu kubigeraho igakora ibikorwa by'iterabwoba byari byasobanuwe. Ibyo bintu nubwo yabigamije kuzana demokarasi, nubwo yabigamije kubohora rubanda, ariko ikabikora ikoresheje ibikorwa by'iterabwoba. Ibyo bikorwa yakoze nta gituma iyo mitwe itabihanirwa. Biri muri Conseil de Sécurité Resolution 15/36. Rero niho mugenzi wanjye yavuze ko muri iyi dosiye harimo imitwe y'iterabwoba ibiri ivugwamo. Abantu 21 baregwa, harimo bamwe baregwa ko mu mutwe w'iterabwoba wa FDLR FOCA, bitanatandukanywa by the way, kuko FDLR nka branch politique na FOCA nka branch armée, bose icyo bagamije, icyo bagiriyeho ni ugukora ibikorwa bigamije inyungu biti za politiki, ariko bakabikora baciye mu buryo bwo kurikora by'iterabwoba. Aho n'uruhande rwa FDLR FOCA harimo abayirirwa bo yonyine, yongera nta n'ikibazo ifitweho. Ku ruhande rwa kuri aho twari tugeze kuri MRCD na FRN, ku ruhande rwa MRCD FRN nk'uko twabigaragaje, PDR ihumure yiyunga na CNRD ubwiyunge, yasanze CNRD ubwiyunge ifite ingabo, ifite n'umushinga wo kuzita izina, yaramaze no kuzita izita FRN. Bagaragaje yuko ayo mashyaka yombi amaze kwihuza, CNRD ubwiyunge na PDR ihumure, bahise bakora impuzamashyaka MRCD FRN. Ariko kubera ko PDR yinjiye isanga CNRD isanga ufite ingabo za CNRD ubwiyunge zihita zihinduka ingabo za mpuzamashyaka MRCD FRN, bihita za ngabo za CNRD zihinduka ingabo za MRCD. Bahita bakora rero impuzamashyaka MRCD n'ingabo zayo FRN. Muri iyi dosiye rero nyakubahwa perezida, ikiri umutwe w'iterabwoba nk'uko byagaragajwe ni umutwe wa MRCD FRN cyane cyane, byumvikane kuko utabitandukanye. Ntiwatandukanya MRCD na FRN, ntiwatandukanya FRN na MRCD, kubera ko nk'uko tuzagenda tunabisobanura, MRCD nka branch politique na FRN nka branch armée. Branch armée yahabwaga amabwiriza no kuri tere n'ibyo bakoraga, yahabwaga amabwiriza na collège de président. Collège de président ni abaperezida b'amashyaka gukora 3: perezida wa PDR ihumure, perezida wa CNRD ubwiyunge na perezida wa RRM wagezemo nyuma. Uko ari 3 babaga bagize icyitwa collège de président. Amabwiriza yose yo muri FRN kuri tere bayahabwaga na collège de président, nk'uko mugenzi wanjye yagaragaje ko umwe mu baregwa yavuze yuko kugira ngo bakorere kwitoma, urwo n'urugero rumwe, bakorera kwitoma mu mpunzi z'abanyarwanda, babanza gusaba amabwiriza muri présidence. Muri présidence ni muri collège de président ya yindi iyobora MRCD, hanyuma bagahabwa amabwiriza yo gukorera kwitoma muri FRN, hanyuma bagakomeza ibikorwa. Rero bagiye bakora icyo MRCD FRN yagiriyeho, icyo yari igamije ibyo bavuga ngo bari bagamije kubohoza igihugu cyangwa se kuzana demokarasi mu gihugu, ariko uburyo babigeragaho bakoreshaga ingabo zabo za FRN zagiye zikora ibikorwa by'iterabwoba. Tukumva rero nyakubahwa perezida, umutwe w'iterabwoba ari MRCD FRN, naho yabi yonyine FRN akaba ari umutwe w'ingabo, kuko nabo nacyo habakirirwa. Ngira ngo mugenzi wanjye Claudine ashaka kugira icyo yongeraho. Mwakoze. Yacyongeraho noneho tugakomeza. Mwakoze nyakubahwa perezida, banyakubahwa bacamanza.
ni juste gukompleta ku byo bagenzi banjye bari bamaze gusobanura. Ahangaha tukifashisha inyandiko, nimwe mu nyandiko zasanzwe cyangwa zakuwe muri computer Rusesabagina ubwo polisi yo mu gihugu cy'Ububiligi yakoraga isaka iwe, hakagira inyandiko nyinshi zikurwa muri computer ye. Iri muri dossier nkuko n'izindi zo twazishyize muri dossier. Inyandiko yitwa Plan directeur d'action du MRCD à mener exercice du 1er juillet 2019 au 30 juin 2020. Iyi nyandiko cyangwa se iyi plan directeur yabo nkuko ya d'action igaragara kuri iyi nyandiko igabanijemo ibice bine, tugira ngo wenda byadufasha n'ubundi gukompleta ku byasobanurwaga MRCD, FLN, se n'imitwe ibiri itandukanye, se uri umutwe w'iterabwoba muri yo n'uwuhe. Harimo ibice bine. Igice cya mbere ni bavuga sur le plan politique, igice cya kabiri sur le plan diplomatique, igice cya gatatu sur le plan financier, igice cya kane sur le plan de mobilisation, igice cya gatanu sur le plan militaire. Monsieur le Président, nkuko twari tubivuze ko inyandiko yuzanya n'ibyo twari tumaze kuvuga abagenzi banjye bari bavuze, MRCD y'ubwayo ni umutwe w'iterabwoba nkuko twabigaragaje biturutse mu cyo bari bagamije kuva yabaho, biturutse mu bikorwa bakoze bimaze kugaragazwa mu kanya, ndetse n'icyari kigamijwe muri ibyo bikorwa. Par definition ni umutwe w'iterabwoba, ariko noneho bakaba muri iryo terabwoba wenda tugira ngo tugire indi precision imwe dukora. Ntabwo iterabwoba ryose cyangwa se imitwe y'iterabwoba yose ikoresha imitwe y'ingabo cyangwa se ikora iterabwoba binyuze mu mitwe y'ingabo. Hari n'imitwe y'iterabwoba ishobora gukora nta mutwe w'ingabo uhari bafite, ariko kandi bagakora ibikorwa by'iterabwoba bitandukanye. Ku ruhande rwa MRCD bo bahisemo gukoresha umutwe w'ingabo cyangwa umutwe witwaje intwaro ariwo FLN, aho izina ryaturutse tugira ngo nabyo byasobanuwe. Ariko icyo twashaka kongeraho kandi tuvana muri iyi nyandiko nuko ibijyanye n'igisirikare ari nabyo byanarebanaga na FLN yari nka activité imwe cyangwa se yari nka uko bigaragara kuri iyi plan directeur d'action yari kimwe mu bikorwa byinshi nimba ariko twabyita, ariko noneho kigakorwa kidakozwe mu buryo bw'umuntu muri bugenda agakora, ahubwo barakiyoboye muri wa mutwe w'ingabo. Rero numva icyo twabivugaho ari icyo nkuko bigaragara muri iyi nyandiko nkuko twabivuze iri muri system, ariko bari bafite izi plan nyinshi bakoreramo. Hari uruhande politique bakadetermina bakadefinisa ibyo bazakoramo, hari uruhande rwa diplomasi, hari uruhande rwa finance bigendanye n'aho bakuraga inkunga yo gutera ibyo bikorwa by'iterabwoba, ndetse hakaba noneho n'uruhande rw'ibijyanye n'igisirikare ariho hakorewemo bya bikorwa dukurikiranyeho abaregwa muri iyi dossier. Ariko ntabwo ari uko MRCD na FLN yaba ari imitwe ibiri itandukanye, ahubwo MRCD ubwayo ni umutwe w'iterabwoba. Impamvu mu nyito dukoresha tuvuga MRCD FLN niyo ngiyo twavuze y'uburyo haje kubaho uwo mutwe w'ingabo bakanawuha izina ukwaryo. Bagenzi banjye bari babivuze ku rundi rujyari nka za FDLR, FOCA. FDLR yabaga ari iyo wing iri politique, ariko bakajyana n'umutwe w'ingabo witwa FOCA, ariko byose bikaba biforumye ikintu kimwe. Seulement hakaba hariho iyo wing cyangwa se iyo eye militaire iri muri wa mutwe n'ubundi utabitandukanye. Nicyo ngicyo twashaka kongeraho twifashisha inyandiko. Murakoze.